Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si bakunzi b'ijambo ry'Imana ndabaramukije mu izina rya Yesu iyo ni umwanya mwiza Imana iduhaye kugira ngo tuganire nyine ku ijambo ryayo n'umwanya ukomeye n'umwanya duha agaciro n'umwanya twubaha kubera ku ijambo ry'Imana rirakomeye ijambo ry'Imana rirakomeye kandi ijambo ry'Imana riradufasha cyane kuko niryo rituyobora mu by'ukuri abayoborwa n'ijambo ry'Imana nibo babasha kugenda nk'uko Imana ishaka kubera ko uko Imana ishaka ko tugenda tubikura ahangaha tubikura mu ijambo ry'Imana ubwo rero ndabararikira kuri kunda ndabararikira kuri soma ndabararikira kurishyira mu bikorwa kubera ko Imana irabyishimira ubu rero hari ijambo Imana impaye ngira ngo tuganire ariko mbere yo kurisoma reka tubanze duhamagara Imana turagushimye kuko umwanya mwiza utugejejemo wo kumva ijambo ryawe uyu ni umwanya mwiza ni umwanya dukunda ni umwanya twubaha kubera ko ijambo ryawe turarikunda ijambo ryawe rirakomeye ijambo ryawe riratwubaka ijambo ryawe riratuyobora nitabaza ritumurikira ubu rero ndinyize ngo iryaka kanya ritwigishe rigira aho ridukura naho ridushyitsa imitima yacu ce bugufi yumve ubushake bwawe mwami kandi ni ukuri abari uvuga njyewe mbigikoresho njyewe nciye bugufi ndiyoroheje ntabari njye mwami ntabari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru ngwino uvuge natwe twumve kandi nitwumva twumvire kugira ngo mwami ubwami bwawe ukomeze kwaguka no kugira ngo ubushake bwawe ukomeze gukoreka kandi icyubahiro cyawe gikomeze kuganza ku isi hose byose mbisabye mu izina rya Yesu amena ijambo Imana yampaye rero kuri uyu munsi turarisoma muri Timoteyo wa kabiri igice ni icya kane turahera ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa gatanu reka tuhasome mu izina rya Yesu ndagutongerera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu uzaciraho iteka abazima n'abapfuye ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye ubwiriza abantu ijambo ry'Imana ugira umwete mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye uhane uteshe uhugure ufite kwihangana kose no kwigisha kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima ahubwo kuko amatwi yabo azaba abarya yifuza kumva ibanezeza bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo kandi bazizira amatwi ngo batumva ukuri bazayoba bakurikiza imigani y'ibinyoma ariko wehoho wirinde muri byose wemere kurengana ukora umurimo w'umubwiriza butumwa bwiza usohoze umurimo wawe wo kugabura iby'Imana amena iri ni ijambo ry'Imana kandi ryiza turi kubonamo abantu babiri turi kubonamo Pawulo ari kubwira Timoteyo Pawulo yakoze umurimo ukomeye cyane wo kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo hanyuma abwiriza abantu benshi kandi koko abantu benshi barihana abantu benshi barakizwa abantu benshi bakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo baremera barihana ibyaha barahindukira barabatizwa bakurikira inzira y'agakiza muri bo rero Pawulo nyina yewe n'umwuka w'Imana yagendaga abonamo nabo guhugura byimbitse no kubatoreza umurimo wo kugabura iby'Imana nayo yari inshingano ye kugira ngo mu gihe azaba ari gusaza hazaboneka bazamusimbura bazasigara bakora uwo murimo nabo nibasaza haboneka abandi kugeza na bugingo n'ubu uwo murimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza uracyakorwa Imana ishimwe kuko ni umurimo mwiza umurimo wo kugabura iby'Imana ni umurimo mwiza
kandi Imana iranabikunda cyane kuko ijambo ry'Imana ritubwira neza ko abahinduriye benshi kugukiranuka nibagera mu ijuru ngo bazaka nk'inyenyeri n'ibintu byiza cyane rero. Pawulo rero yakoze umurimo ukomeye arigisha, arahugura, arahana, aratesha, afite imbaraga, afite ubushizi bw'amanga, yabikoraga bikunze no kwitanga kwinshi ndetse no kurengana kwinshi, abikora mu kwihangana, Imana iramushoboza kandi abikora neza. Timoteyo rero nyine yari uwo yabyaje ubutumwa, yaramubwije, arihana, yihana neza. Burya hari abantu bazi kwihana, hari abantu bazi kwihana neza bakarandura, bakinjira binjiye, bakinjirana ubushake bwinshi, bakinjira bazi icyo gukora, bakinjira batajegajega, bakinjira nyine binjiye. Timoteyo rero nawe ari mu babwirijwe ubutumwa bwiza, abwakira neza, abwakirana ukuri kose, arasobanukirwa. Arasobanukirwa. Pawulo arabibona, abona ko yinjiye neza kandi ko abyinjiyemo pe. Burya hari abantu bakizwa kandi ukabona ko kuko bakijijwe baza agakiza icyaricyo, abyinjiramo n'umutima umenetse n'imbaraga nyinshi no kwitanga kwinshi no kwemera kurengana no kwemera kwihangana, ariko ukabona yinjiye. Timoteyo rero nuko yinjiye, Pawulo arabibona aravuga ati uyu namubonye yinjiye, ni determine, afite intego yo kwamamaza ubutumwa bwiza, nawe ndi kubona ishyaka afite, nubwo akiri muto ariko ndi kubona ko mu by'ukuri abyinjiranyemo izindi mbaraga, abyinjiranyemo andi mavuta, abyinjiranyemo umuhati, abyinjiranyemo ubushake. Pawulo aramubona aramushima cyane. Ikintu yamushimiraga burya cyane nuko yamuhuguraga kumva. Pawulo yahuguraga Timoteyo yarumvaga, yaramwumviraga kandi yaramwubahaga. Yaramwubahaga, akamwubaha nk'umubyeyi we kandi akanamukunda. Reka mbabwire bene data, burya iyo umuntu abwiriza abantu kandi bamukunze banumva vuba. Rero Timoteyo yakundaga Pawulo cyane, Pawulo nawe akamukunda. Kumuhugura ntibigorane, ni ukuvuga ngo Pawulo yari umubyeyi rwose mu buryo bw'umwuka, yari umubyeyi we. Timoteyo nawe akamwubaha cyane, akamufata nk'umubyeyi we, akanamukunda, yamuhugura kumva. Icyaduha rero abantu bameze batyo, babwirizwa ijambo ry'Imana kandi bakumva, kandi bakumvira, kandi bagafata bababwiriza nk'ababyeyi babo, nk'abantu bakunze, kugira ngo nyine ubutumwa bwiza bukorwe neza. Kuko iki ijambo ry'Imana ridusaba ni ugukundana. Imana idufashe, Imana idusobanurire. Nuko aha rero yararimo amuhugura, n'ubundi aramubwira ati ndagutongerera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu, uzacira iteka abazima n'abapfuye ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Urumva ari kumubwira amagambo akomeye, ndagutongerera mu maso y'Imana. Ni ukuvuga ngo imbere y'Imana, ibinkubwira imbere y'Imana n'imbere ya Yesu Kristo. Urumva Timoteyo nawe akabyumva, akumva ko ibyo bintu bikomeye, ibintu biri kuvugirwa imbere y'Imana n'imbere ya Yesu Kristo, ni ibintu byo guhabwa agaciro, ni ibintu byo kumva, ni ibintu byo gufata oseriye, ukumva ko ibintu biri kubwirwa bikomeye. Ngubwiriza abantu ijambo ry'Imana, ugire umwete mu gihe kigukwiriye no mu gihe kitagukwiriye, uhane, uteshe, uhugure, ufite kwihangana kose no kwigisha. Imbere y'Imana n'imbere ya Yesu Kristo ugire umwete, yari yabimubonyemo, ukomeze uwo mwete, ugire mu gihe kigukwiriye no mu gihe kitagukwiriye. Ni ukuvuga ngo ntukarambirwe kuvuga ubutumwa, ntukarambirwe gukorera Imana mu gihe kigukwiriye no mu gihe kitagukwiriye. Ni ukuvuga ngo mu bihe byiza no mu bihe bitari byiza. Imana idusobanurire, Imana itugirire neza gukorera Imana mu gihe gikwiye no mu gihe kidakwiriye. Mu gihe wumva umeze neza uri mu mashimwe, no mu gihe wumva ufite ibibazo, ariko ntureke kuvugira Imana, ntureke kuyikorera. Iki nicyo Pawulo yashakaga kumubwira. Kubera ko ibibazo byamyeho, ntabwo bije ubu ngubu, na mbere byari biriho. Ni ukuvuga ngo mu gihe kitagukwiriye niho mu gihe ufite ibibazo nyine ubona ibintu byakomeye, ariko aravuga ati nicyo gihe uzakomeza uvuge. Imana ishimwe. Nuko
ngo kugwa igihe kigiye kuza aramubwira ngo uhane kandi uteshe uhane uteshe uhugure ufite kwihangana kose no kwigisha kugwa iki gihe kugiye kigiye huko igihe kizaza bazazihanganira inyigisho nzima ahubwo kuko amatwi yaba azaba barya yifuza kumva ibanezeza bazigwiza abigisha bahuje n'irari ryabo kandi baziziba amatwi ngo batumve ukuri bazayoba bakurikize imigani ibinyoma. Pawulo byose yarabihishuriwe, Pawulo byose yarabibonaga, yaravuga ati "Uki uzakora ni uguhana ugatesha ukigisha kubera ko igihe kigiye kuzaza ubwo abantu bazaba bifuza kumva ibibanezeza gusa badashaka kumva ukuri." Mba urumva ibihe tugezemo mu by'ukuri nkuko amaso yacu aduha kandi nkuko tubibona hari abantu badashaka kumva ukuri. Ukuri wambaza ngo se ukuri ni iki? Ukuri ni uko abantu badashaka kumva, ni ibiki abantu birengagiza cyangwa se ni ibiki abantu bashaka kwiyumvira, ni gute abantu bashaka kwigendera? Mu by'ukuri turabibona kandi tugeze mu gihe cyabyo. Pawulo yarabihanuye abwira Timoteyo ati hari igihe kizagera abantu bange kumva ukuri ahubwo bakije bashaka kumva ibanezeza gusa. Imari dusobanurire aya ni amagambo akomeye cyane. Ukuri ni iki rero? Ukuri ni Bibiliya. Mu by'ukuri hari abantu bahusha ukuri ugasanga bari kwigisha inyigisho zitandukanye n'ijambo ry'Imana. Hari abantu bashaka nabyita gute se kwiyorohereza ubuzima. Hari abantu basa nk'abashaka kwiyorohereza ubuzima cyangwa se bashaka kugera n'iterambere niko babyita, kandi mu by'ukuri ijambo ry'Imana ryo ntabwo rihinduka. Ijambo ry'Imana rihora ari ukuri, ariko twageze mu gihe mu by'ukuri abantu bashaka kumva ibyo bashaka kumva nyine. Ariko abari mu murongo by'ukuri ntibabuza guhana, gutesha, kwigisha. Yego, nibyo byakagombye. Imana idusobanurire kandi Imana idufashe, kuko ni ijambo rikomeye. Ni ijambo rikomeye kuko haje kuvuga ngo uhane, uteshe, wigishe. Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye, kuko iyo ushatse guhana umuntu umubwira uti mu by'ukuri inzira urimo ntabwo uri ariyo, iyo ushatse gutesha ngo ubwire abantu uti mu by'ukuri ibyo murimo ntabwo Imana ibikunda, ibimukora ntabwo ari byo, mu by'ukuri iyi nzira murimo urabona ko itanejeje Imana, biragoye mu gihe cya none. Biragoye mu gihe cya none kuba wahana umuntu, kuba watesha, kuba wamubwira uti mu by'ukuri ibikora ntabwo binezeza Imana. Biragoye. Aha rero Pawulo we yarimo abibwira Timoteyo ati uhane, uteshe, Imana idufashe kandi Imana idusobanurire, kubera ko biragoye guhana, biragoye gutesha, cyane nko mu bihugu byateye imbere ho n'ibindi. Mu bihugu byateye imbere, ibihugu bifite iterambere, ibihugu byumva ko biri hejuru cyane, ibihugu byumva ko biyoboye hari ukuntu, ibihugu byumva ko tekinoloji, kuvuga ijambo ry'Imana no kuba wabwira umuntu ngo uri gukosa byahindutse nk'icyaha. Ni ikibazo gikomeye aho ubona ibintu biri gukorwa mu buryo butari bwo ugaceceka. Aho ubona mugenzi wawe munaganira rwose musa nkaho muri inshuti, ariko ukabona mu by'ukuri ari kuyoba ariko ugatinya kuvuga. Imana dutabare, Imana itugirire neza. Aha rero mu gihe cya Pawulo na Timoteyo we yamubwiye ashize amanga, aramubwira ati imbere y'Imana n'imbere ya Yesu Kristo uzaca imanza, wowe ujye uhana, uteshe, wigishe. Navuga hari ngo ijambo turi kuribwirwa natwe abakozi b'Imana bavuga ubutumwa, ariko bisaba izindi mbaraga kandi bisaba gusenga ukabaza Imana kuko ibihe duhagazemo birakomeye. Ukabaza Imana, Imana ikaguha ubwenge bwo kumenya kuvuga no guhana no gutesha, ukamenya uburyo ubikoramo n'igihe ubikoreramo n'abo ubikorera. Nibibazo bene data, ntabwo byoroshye, nibibazo birakomeye, nibibazo.
Imana idufashe cyane. Hey abantu babibwira ko ngo ari uburenganzira bwabo. Washaka kugira ikintu uvuga ni umuntu akubwira ko ari uburenganzira bwe. Bana yanjye. Ariko ijambo ry'Imana ntabwo rihinduka. Icyaha ni icyaha, ikibi ni ikibi. Ubwo abantu babyita amazina n'ubwo babisigiriza ariko imbere y'Imana icyaha ni icyaha. Imbere y'Imana ikibi ni ikibi. Reka tubivuge gutyo. Kandi Imana idusobanurire, kandi Imana itwigishe. Nuko Pawulo rero abwira Timoteyo ati ujyuhana uteshe wigishe rwose pe ushize amanga ati kubera ko igihe kizaza aricyo duhagazemo ubu ngubu igihe kizaza ubwo abantu batazaba bashaka kumva ukuri badashaka kumva igisho nzima ahubwo bumva bashaka kubwirwa kubwirwa ibyiza iby'amatwi yabo ashaka kumva ariko ntuvuge ngo ni mwihana ibyaha ntuvuge ngo ibi ni bibi ntuvuge ngo muve muri ibi ibyo wenda bibubiretse ahubwo wivugira ibyo bashaka kumva ariko ni ikibazo kibazo Imana idufashe cyane ya ngo kandi bazizi bamatwi ngo batumve ukuri bazayo bakurikiza imigani y'ibinyoma Imana idufashe ariko umurongo wa gatanu ndagukunda ngo ariko wehoho wirinde muri byose reka tugendere kuri iryo ariko wehoho wirinde muri byose iryo jambo rirabwirwa nge rirabwirwa wowe unyumva ariko wehoho wirinde muri byose Imana idutabare wemere kurengana ukora umurimo w'ubwiriza butumwa bwiza usohoza umurimo wawe wo kugabura iby'Imana Imana ishimwe ariko wehoho wirinde muri byose mwene data ukorera Imana ubikunze uvugira Imana ubikunze kandi ukiranuka ufite umutima utagushinja ikibi ufite umutima utagucira urubanza naho abantu batagukunda naho bagupinga naho bavuga ibyo bishakiye ariko wehoho uhamanye n'umutima wawe ko nta kibi kiri mu mutima wawe nta rubanza rurimo nta kugambirira nabi kurimo nta kugambana kurimo nta shyari ririmo nta kwangana nta Imana idusobanurire Imana itugirire neza iri ni ijambo ry'Imana ni ukuvuga ngo ariko wehoho wirinde ibibi ukurikize ukuri ku ijambo ry'Imana ukurikiza inyigisho nzima ugende mu murongo neza icyo ni Imana idushakaho bene data Imana ibaho umugisha hari ibyo Imana idusaba cyane ko natwe hari ibyo tuyisaba kandi pe icyose tuba turi kumwe n'Imana tuyisaba turayikeneye bene data turayikeneye natwe hari ibyo dusaba iratuye ngo ariko wehoho wirinde ibyo ukurikiza ukuri ku ijambo ry'Imana kubera ko Imana yacu ntabwo ihinduka nta n'agacu ko guhinduka igira ni Imana ko yahoze nikwiri iracyakora bene data iracyakora ibitangaza iracyaduha imigisha iracyaturinda iracyatwitaho cyane natwe rero tuyumve kandi tuyumvire dukora ubushake bwayo Imana ibaho umugisha kandi Imana ikomeze kubarinda reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza ini ijambo riduhuguye ko mu gihe nk'iki tugomba guhagarara mu kuri tukumvira ukuri ijambo ry'Imana ni ukuri ibyo rivuga ni ukuri Mana mwuka wera dushoboze kuryumvira no kurigenderamo kugira ngo tubashe gukora umurimo wawe mu mwami tubihagazemo neza tuvuga ukuri kandi Mana uduhubwenge mu gihe nk'iki kubera ko turi mu gihe kigoranye turi mu gihe kiruhije uduhubwenge bwo kugukorera uduhubwenge bwo kukuvugira Mana utuyobore muri byose kubera ko ibihe duhagazemo birakomeye urakoze rero ngaho ijambo ryawe rihekereshe mwami imirimo n'ibitangaza rishora imizi mu mitima ya benshi bazaryumva kandi bazumvire maze ubushake bwawe bukomeze gukoreka byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yangu